ururiho series ndakubwira ko ariyo seri ya mbere iri kubica bigacika mu Rwanda. Nyarukira kuri YouTube maze ushake channel yitwa Afri Cinema TV ukomeze uryoherwe. Yes, reka nongere ngushimire kandi nguhe ikaze. Iyi ni Kigali Real News niyo YouTube channel igenda kugezaho amakuru bari kugenda avugwa mu Rwanda mu gice cy'imyidagaduro. Tukugezaho rero n'andi makuru atandukanye abari kuvugwa ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu binyamakuru bitandukanye. Ngusabe rero niba ari ubwa mbere dukurikiye urebe munsi ya video ukore subscribe maze amakuru yose ndetse n'ibiganiro Kigali Real News igenda kugezaho bikomeze bigende bikugeraho. Ni amakuru tugezeho kano kanya, ni amakuru kuri ubu ngubu amenyekanye nyuma y'uko Clarisse Karasira akoze ubukwe aho agiye kwerekeza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nibyo rero tugiye kugarukaho mu buryo burambuye. Mbonere kugusaba niba ari ubwa mbere kuri iki Kigali Real News urebe munsi ya video umaze ukore subscribe. Byanditse muri Bibiliya nicyo gituma umugabo azasigase na nyina akabara n'umugore wa karamata bakaba umuntu umwe. Ni amagambo matagatifu yanditse mu gitabo gitagatifu kuba Kristo ndetse n'abandi bemera Imana ndetse na Kristo. Clarisse Karasira rero n'umukunzi we kuri ubu ngubu bemeranyije kuba umwe ndetse bakaba hamwe bagasangira kabisi n'agahiye. Kuri ubu ngubu rero akaba baramaze kuba umugabo n'umugore, dore ko basezeranye ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa gatanu umwaka wa 2021. Rero amakuru yamenyekanye nuko Clarisse Karasira kuri ubu ngubu yabagiye kwerekeza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ibyo uru rugendo rwe ndetse n'ibindi bitandukanye bijyanye no kujya muri Amerika turabigarukaho nyuma yo kurebera hamwe uko ubukwe bwe bwagenze. Clarisse Karasira rero n'umukunzi we bemeranyije kubana nk'umugabo n'umugore mu bihe bibi ndetse n'ibyiza, bakazatandukanywa n'urupfu mu muhango bakoreye mu rusengero rwa Christian Life Assembly ruherereye Nyarutarama mu mujyi wa Kigali. Biyemeje kubana karamata kuva ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa gatanu umwaka wa 2021 hari kuwa gatandatu mu muhango bakoze bashyigikiwe n'ababyeyi ndetse n'inshuti zabo zitandukanye. Basezeranye rero imbere y'Imana bubahirije amabwiriza yo kwirinda COVID-19. Ubukwe bwabo bukaba bwitabiriwe n'abantu 20 gusa. Clarisse Karasira rero yahisemo umuhanzi kazi Eliza Kami kazi nka Marene we nabifasha bayo de Juin we yahisemo umurinzi w'igihango Gasore Serije niwe wamubereye pare. Mu bantu rero bazwi bitabiriye ubukwe bwabo abarimo umuhanzikazi Maria Yohani uyu yaririmbye insinzi indirimbo yakunzwe n'abantu benshi, harimo na Nyiranyamibwa Suzana, harimo ndetse na mukuru wa Kamariza witwa Mutamuriza Anosiyata akaba yarahagarariye umuryango wabo. Hari kandi na Honorable Tito Rutarimara, Honorable Uwimana Konsore na Honorable Mukakalisa Jean Darika. Ubukwe bwabo rero bwatangiye ahagana saa yine z'amanywa busoza ahagana saa tanu z'amanywa. Clarisse Karasira rero na ifasha bayo basezeranyijwe na Pasteur Rafael Nzahayo wo mu itorero Christian Life Assembly ari naho ho abangaba basanzwe basengera. Ifasha bayo rero Sylvie nyuma yo gukora ubukwe yabwiye itangazamakuru ko atabona amagambo asobanura uburyo yiyumva nyuma yo kurushingana na Clarisse Karasira. Avuga ko ari umunezero watashye mu mutima we, ati ibyishimo ni byinshi cyane, umufasha wanjye ni umwe mu bakobwa biyubashye cyane, rero kuba ari njye yategereje kandi akankunda bizira imbere ka ni ibintu ntabona amagambo abisobanura. Aya ni amagambo y'akanyamuneza k'umugabo wa Clarisse Karasira. Clarisse Karasira ndetse na ifasha bayo basezeranye imbere y'Imana nyuma yuko ku itariki ya 18 z'ukwezi kwa kabiri umwaka wa 2021 basezeranye imbere y'amategeko ya Repubulika y'u Rwanda mu muhango wabereye mu murenge wa Rusororo mu mujyi wa Kigali. Icyo gihe rero Clarisse Karasira nabwo yagaragaje akanyamuneza kadasanzwe. Clarisse Karasira rero nyuma yo gukora ubukwe, nyuma yo gusezerana imbere y'Imana, na yifashishije urubuga rwe rwa Instagram akunda gukoresha cyane maze ashimira abantu
kuba baramusengeye, kuba baramupostinze, kuba baramuhamagaye bamwishimira cyangwa se bamwifuriza urugo ruhire. Akavuga ko ari ibintu byiza ndetse akababwira ko nubwo batabashije kwitabira ubukwe bazakurikira nuko byagenze binyuze ku rubuga rwe rwa YouTube Clarisse Karasira, ari rwo rubuga rwa YouTube Clarisse Karasira akoresha. Rero reka tugaruke ku ngingo yacu. Clarisse Karasira rero nyuma y'ubukwe hakomeje gucicikana amakuru avuga ko ashobora kwerekeza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nibyo koko? Ni amakuru dukesha bamwe mu nshuti za hafi za Clarisse Karasira, ndetse banavuze ko kuri ubu ngubu Clarisse Karasira yakoze ubukwe, yaramaze kubona visa, ndetse kuri ubu ngubu akaba agiye kwerekeza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, dore ko ariho umugabo wifasha bayo asanzwe atuye, ndetse uyifasha abaye akaba yaranamaze kubona ubwenegihugu bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ndetse akaba akora no muri ambasade y'u Rwanda muri Amerika. Ndetse nkwibutse ko yifasha abaye numwe mu bagize uruhare rukomeye mu muziki wa Clarisse Karasira, dore ko no mu gitaramo yayiteguraga gukora ku itariki ya 26 z'ukwezi kwa 12 umwaka 2020. Clarisse Karasira rero nubwo iki gitaramo cye kitabashije kuba, ifasha bayo numwe mu bari bagize akanama kateguraga kino gitaramo, ndetse yagaragaye no mu itangazamakuru icyo gihe asobanura iby'iki gitaramo cyakomwe mu nkokora na COVID-19. Rero Clarisse Karasira ubu ngubu yamaze kubona ibyangombwa, yaba visa ndetse n'ibindi bitandukanye bizatuma yerekeza hariya mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ndetse n'andi makuru hari nuko kuri ubu ngubu uyu Clarisse Karasira azamara ukwezi mu Rwanda nyuma yo gukora ubukwe, hanyuma agahita yerekeza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ndetse akaba ariho agiye gukomereza ibikorwa byiwe bitandukanye. Tuzakomeza rero tugende tubakurikiranira ibyiri iby'uru rukundo rwa Clarisse Karasira ndetse n'umukunzi we ndetse n'umuziki we muri rusange, dore ko ari umukobwa kuri ubu ngubu uherutse gusohora indirimbo yakunzwe n'abantu benshi, ndetse kuri ubu ngubu ikaba imaze kuribwa n'abantu batari bake ku rubuga rwa YouTube. Reka rero ngushimire kandi nkwifurize kugubwa neza, nkwibutse ko iyi ni Kigali Yo News, ni YouTube channel igenda kugezaho amakuru yibanda ku myitagaduro bari kuvugwa mu Rwanda, mu Burundi, ndetse n'andi makuru ashyushye bari gucicikana ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu binyamakuru bitandukanye. Rero niba ari ubwa mbere ukurikireba munsi ya video, ukore subscribe maze dukomeze tugende tubana muri gahunda zose Kigali Yo News zigenda igutegurira. Ndagushimira cyane rero, Imana ikomeze ibane nawe muri gahunda zose urimo zitandukanye. Ubuzima buraryoshye kandi buba bwiza iyo urebye amashusho meza kandi akeye, bikaba akarusho kureba filimi iri mu butumwa ukunze. Ndaguhitiramo ururiho series, kuko niyo seri ya mbere yagufasha gukomeza kuryoherwa n'ibihurimo. Inyura ku rubuga rwa YouTube rwitwa Afri Cinema TV, nyarukiraho maze ugire ukomeze uryoherwe n'ubutumwa bwiza bunyura muri iyi filimi.